Pese muraho. Izina ryanjye ni Godwin. Mubuzima nabayemo nk’umupasitori nize gusobanukirwa n'igihe kubwo kwizera. Byabaye igihe nayoboraga amateraniro y'ivugabutumwa y'ibyumweru bitatu muri Tanzaniya. Abateguye amahugurwa bahisemo igihe cy'izuba kugirango bateranire i Moshi, umujyi uherereye munsi yumusozi wa Kilimanjaro, umusozi muremure muri Afurika. Ariko imvura nyinshi yatangiye kugwa nyuma y'icyumweru cya mbere. Kubera ko natinyaga ko imvura yagumisha abantu mu rugo, natanze inama yo kwimura ayo materaniro. Natunguwe n'umuyobozi wa komite ishinzwe ivugabutumwa ryahumura y'iki kubwo yanze icyo cyifuzo. Ahubwo asaba ko dusaba Imana kureka imvura ikagwa uko ishaka. Ariko tukayisaba ko itagwa kuva saa cyenda n'igice kugeza saa kumi n'ebyiri n'igice za nimugoroba. Muri ubwo buryo abantu bafite iminota 30 yo kugera mu materaniro ya saa kumi n'igice, noneho bagataha nyuma ya saa kumi n'ebyiri amateraniro arangiye. Ntabwo numvise neza icyo cyifuzo, ariko ninjiye mu masengesho turasenga pe. Bukeye bwaho imvura yaraguye cyane, yakomeje nyuma ya saa sita, ariko saa cyenda n'igice zarageze irahagarara. Amateraniro yacu yatangiye saa kumi kugeza saa kumi n'ebyiri za nimugoroba, nuko imvura yongera gutangira kugwa saa kumi n'ebyiri n'igice. Byagiye biba bityo mu byumweru bibiri byakurikiye. Imvura yagwaga kugeza saa cyenda n'igice igahagarara, nyuma igatangira noneho kugwa saa kumi n'ebyiri n'igice. Ku Isabato igihe twari tugiye guterana, twahise twibuka ko twibagiwe gusaba Uwiteka guhagarika imvura kugira ngo idufashe ko amaterano yo ku Isabato aba. Ariko Imana yari izi intege nke zacu, kandi nta mvura yigeze kugwa kuva saa tatu kugeza saa sita. Isabato yakurikiye nabatije abantu 12 mu mugezi. Igihe nari ndangije kubatiza uwa nyuma, imvura yahise igwa, maze ndamubwira nti urahiriwe cyane, wabatijwe mu mazi y'umugezi, none dore ubatijwe none n'imvura yo mu ijuru. Nabonye ko Imana yumva rwose igihe. Nubwo Imana yumva ibihe bitandukanye natwe, iradusaba ko tumenya neza ibihe kandi tukaba ibisonga byiza byabyo. Ndabashimira hakiri kare amaturo muzatanga mudufasha mu mishinga itandatu izabera mu bihugu byo mu burasirazuba no hagati ya Afurika. Muri iyo mishinga harimo kubaka icyumba kinini cyo gukoreramo ibintu bitandukanye muri kaminuza ya Arusha muri Tanzania. Imana ibahe umugisha.